Ibyiza nshuti bakunzi ba BTN TV nkuko mumaze kubenyera buri wa kabiri kuva muri amasaha kugera ku isa 11 minota 30 tuba turi mu kiganiro byifashe bite tureba uko byifashe mu buryo butandukanye tureba uko byifashe mu bikorwa remezo mu buzima mu mibereho y'abanyarwanda mwikoranabuhanga mu iterambere ry'igihugu no mu bindi byinshi bitandukanye uyu munsi rero nkuko mubibona ngira ngo ku screen yanyu muri kubibona ko turi kumwe na Airtel akabari societe y'itumanaho mukunda kandi mumenyereye muri benshi nizera ko munakoresha cyane aho rero ku buryo bw'ikoranabuhanga nibwo tugiye kuganiraho nge ndi Celestin nta yirushamo ko nkuko maze kubimenyera iki ni kiganiro mukurikira buri wa kabiri ariko gisubiramo ku cyumweru ku masaha uhereza moya n'igice z'umugoroba kugera ku isambiri 2:30 ntabwo ndi genyine rero ko mubibona ndi kumwe n'umutumirwa ngira ngo muhe ikaze hanyuma munatangira mwibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa munganya nka Liliane nkaba nkora muri Airtel nkuko bigaragara nkaba ndi mu ishami rya marketing murakoze cyane tubahaye ikaze turaza kuganira byinshi rero bijyanye na Airtel hari uburyo bwinshi bukoreshwa n'ino societe yanyu hari Airtel money hari uburyo usanga abantu nabwo tujye guheraho uburyo bwo kwishyura amafaranga cyangwa se gurikanya amafaranga muri no minsi turimo turuhangana n'icyorezo cya Covid-19 giterwa na gakoko ka coronavirus aho buri wese agomba gufata iya mbere mu kukirwanya yivuye inyuma muri buka mabwiriza murayazi mwese mudukurikiye ubu nizere ko muri mungo zanyu kuba muri mu rugo rero no mugomba kuba mudukurikiraniye kugira ngo munasobanukirwe byinshi bitandukanye muri byinshi byo kurinda iki cyorezo cya coronavirus yarimo no kudahanahana amafaranga mu ntoke mukoresheje uburyo bwa bwitumanaho bwa telefone zanyu ushobora gukoresha Airtel money waba ugiye kugura ibyo guhaha waba ugiye kwishyura essence cyangwa se mazutu karubira ku mastasiyo atandukanye no mu bindi bikorwa bitandukanye nagira ngo Liliane manzu mutubwire kubijyanye na cashless cyangwa se uburyo gukoresha amafaranga butagikoreshwa cyane mutubwire n'uburyo mukurana niba ari n'amabanki ari umuntu kubwira ngo ngiye kubikuza amafaranga yanjye ariko ugasanga ni ikibazo akakubwira ngo simbona uko njya kuri banki urugendo rurerure gusobanura ngo birangura agashaka gukoresha telefone bimeze gute muri rusange biroroshye cyane ubu ngubu ikintu ngira ngo nuko umuntu ashaka kwibaza atese ko mwari mwarabitangiye mbere mwari mwariteguye iki cyorezo ko kizaza ariko ntago ariko byari bimeze tujya mbere yuko gato iki cyorezo cyaduka Airtel yarashyizeho uburyo bwo kohererezanya amafaranga ku buntu nge nkakohereza amafaranga ku buntu nawe wayanyohereza ukayanyohereza ku buntu najya kubikuza akaba aribwo bankata ariko impamvu umuntu aribaza ati se kuki gukata byo mutabigize ubuntu nuko twashishikarizaga abantu yuko ikintu cyose umuntu yakora atagomba kugikora akoresheje cash agomba gukoresha telefone ye ikintu cyose ushaka kwishyura ikintu cyose ushaka kugura uwo ushaka koherereza ugakoresha telefone tugacika ku muco wo gukoresha amafaranga mu ntoki hanyuma rero haje n'iki cyorezo urumva cyadusanze deja twariteguye niko nabivuga cyangwa muri mu ngamba turi mu nga twari twarazinjiyemo tutabizi abafata buguzi bacu babyungukiyemo bakomereje kuri ya ritme n'undi twari turimo ahubwo ikintu twakoze nanone cyongereye twari dufite business dusanzwe dukorana nazo ariko izo business ugasanga wenda hari nko kwa murokore muri quartier ndo dakoresha amazina abantu benshi bakunda gukoresha nko muri quartier kwa murokore kwa Claude kwande kwa gasongo kuri ama boutique mu muri quartier ugasanga henshi ntibafitemo nka Airtel money umuntu akaba yavuga ati se niba amasoko akomeye cyangwa iki harimo Airtel money ariko ngewe muri quartier nkaba ntayo mfite ndishyura nkoze gute umucuruzi biragenda bite ikintu rero twakoze muri iyi minsi twongereye umubare w'abacuruzi bakoresha Airtel money ku buryo umuntu wese ugiye guhaha ashobora kwishyura akoresheje Airtel money bitavuze ngo buri mucuruzi wese ubarayifite ntago twavuga ngo ni buri mucuruzi wese ijana ku ijana ariko abenshi ubu ngubu uragenda ugasanga bafite Airtel money aho ni ku buryo bw'umukiriya ariko nanone ukareba wa mucuruzi ugiye gucuruza ariko mu byukuri adafite gucuruza nkuko yarasanzwe acuruza urumva ni business kuri business ngewe nguhaye uburyo umuntu ari buze kuguhahira akakwishyura ariko nanjye ubiguhaye hari icyo ngomba so ubwo buryo rwo kugira ngo business abacuruzi hagira icyo bagomba Airtel nta buriho ubu ni kuvuga ngo iyo ngewe nje nkakwishyura uri umucuruzi ntacyo ba nkata kuba nkwishyuye
ndetse nawe mucuruzi ntacyo Airtel gukata n'ukuvuga ngo ibyo izo services zose nubona birumvikana zinameze neza nubona ariko wa wundi we najya kubikuza noneho nawe rero ntago dushaka gushishikariza abantu kugufata ku mafaranga kuko niho hantu hari ikibazo gikomeye hari kuba wajya gufata amafaranga yaba kuyafata ku agent cyangwa se kuyafata kuri banki ubu ngubu nuvuga ngo umucuruzi muto wa wundi ucuruza kuri detail najya nawe kurangura ntago ari buje kurangura akoresheje cash arajya kurangura akoresheje Airtel money bivuze ngo nawe hagati ya yuwari burangurire nawe ntacyo bari bumuce noneho reka tugeze kuri ya business yo hejuru kuri wa wundi uranguza umwuranguza akeneye gufata amafaranga twamwishyuye yagiye kuri konti ya Airtel money akayashyira kuri banke ye aho naho Airtel yarahareye no kuvanga ubu ngubu banke zose ushobora gukura amafaranga kuri Airtel money kuri konti yawe ya Airtel money ukayashyira kuri konti yawe ya banki bivuze ngo naho nta giciro kiriho muri ubu buryo burimo bikorwa ndetse binahuranye nkuko mubivuze n'iki cyorezo turimo twirinda cya coronavirus ariko yuba bamwe bakubwira ngo ku bagenti ari giye ugasanga ngo bafite make barimo barakora gute muri no minsi kuko hari nk'abagenti kubwira ngo ugiye niba nkoresha cyangwa se nkorana na Airtel money ugiye gushaka amafaranga menshi nubwo nda kuyafata mutubwiye ko atari ngombwa yo sirikirasi ishobora gutuma yadutera ibindi byago ariko hari bamwe bakubwira ko kugera ku kuma ofisi yanyu kenshi bagora ku cyicaro cyangwa se ku yandi mashami yanyu bafite iki kibazo cyaje bafite amafaranga ahagije cyangwa uburyo barimo bayabona bihagije ku badashoboye kugera ku mashami ni ukuvuga ngo aba agent bacu nabo biroroshye mu kurangura kwabo cyangwa se nshobora kuba wenda narindi mu rugo n'urugero reka dufatire nk'umuntu wenda iyi gahunda yaguma mu rugo yaje wenda nari mfite amafaranga nabikuje nashakaga gukoresha n'urugero ariko gukoresha mu minsi itandukanye n'urugero ntanze bije gutyo bivuze ngo wa muntu amafaranga yafite ashaka kubitsa kuri telefone wenda kuko atari uve mu rugo ngo ajye kuri banka ariko akavuga ati hano hari umu agent unyegereye so nukuvuga ngo aba agent bacu icyo tubakangurira buri munsi nuko bagerageza bakaba bafite uburyo bwose bushoboka bwo gufasha ubaganye yaba uje kubitsa amafaranga ye cyangwa se uje kujya muri Airtel money ikintu cyo kubikuza sindi bukigarukeho cyane kuko kubikuza ntago turo tubishishikariza abantu mu buryo bwo kurinda abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakiriya bacu kubikuza ntago turo tubigarukaho umuntu aho kugira ngo abe yabikuza amafaranga ye ashobora kuba yabwira umucuruzi ati n'urugero wenda ahataragera Airtel money ushobora kuba wabwira umucuruzi ati mpari nka nimero yawe ya konti kuko ngiye yo nkuye amafaranga kuri konti yanjye ya Airtel money nyashyira kuri konti y'undi muntu nta mafaranga abanza aho kugira ngo ujye kuyabikuza kugira ngo hahe wapfuma ahubwo wishyura umucuruzi kuri konti ye nawe yajya kuyabikuza akayabikuza akoresheje telefone ye donc ikintu cyo gukora ku mafaranga kikagenda gicika okay murabyumva rero ni Liliana tutse muri Airtel hagataho nko kumaze kubyumva nta buryo bwo guherekanya amafaranga kuko ni kimwe mu gishobora gutukurura ibyago byinshi byatuma umuntu yandura turaza kuganira kuri byinshi nta nubwo navuga kuri cashless gusa cyangwa se uburyo bwirekanya bw'uburyo bwo kwishyura ukoresheje telefone waba ugiye kugura cyangwa se guhaha habwo turaza kureba no kuzindi serivisi zanyu nyinshi zitandukanye hari nubundi buryo bamwe nahuze mbona ubutumwa tuza kureba mu kanya bari mu makaritsiye cyangwa se mu bice binavuga iby'ibyaro itaragera cyane cyangwa usanga ngo riba kibayikoresha nacyo ngira ngo tuzombere ko tuza kuza ku kindi cyiciro shimira Jeff niyo nzima twita muzungu nimufashije kubanga bw'ibyuma iyo telefone mubona kuri screen zanyu niyo mutanga bitekerezo ubutumwa turaza gufata umwanya wo kubusoma mu kanya ndetse na telefone tuzakira mube mu bwohereza ni 0730 100 145 narimbikomojeho ku butumwa bumwe na Tria Kajisho na mbonaga mu kanya abantu bo mu bice by'icyaro bavuga ko usanga ngo muri karitsi ushobora gusanga muri mukoresha ya Terimane ari bakeya mu mabutike twaje mutubwire mu gihugu hose uko bihagaze uko barimo bakora mwe nabo ngabo bigenda gute icyo wenda twavuga nibyo nahereho nkubwira ntago navuga ngo abacuruzi bose jana ku ijana bafite bamaze kubona uburyo gyewe naza kumwishyura nkoresheje ya Airtel money ariko icyo twabwira abantu muri rusange bashobora kutubera abambasaderi niko nabivuga akaduhamagara n'urugero akatubwira ati ngiyewe ntuye wenda
akaga gace k'icyaro tuvuge nka shiri muri nyaruguru okay. So ashobora kuduhamagara akatubwira ati dufite umurongo wacu abantu baduhamagaraho ni ijana ashobora kuduhamagara akatubwira ati ngewe ndi muri shiri ntabwo mfite uburyo bwo kwishyura nkoresheje Airtel Money kandi niyo nkoresha mu buzima busanzwe ndashaka ko mudufasha kugira ngo abacuruzi bacu bayibone aho tutaragera byadufasha kugira ngo tuhamenye mu byukuri naho hose tuhagere nubwo abantu babishinzwe n'ubu ngubu barakora ntibaruhuka manywa n'ijoro baba bagenda kugira ngo bagere ku bacuruzi benshi batandukanye dufasha abafata buguzi bacu okay mwabyumvise rero ko bari mu bice bitandukanye by'igihugu byoroshye ngira ngo mufite na nange kuvuga ngo ni siro gasisiro ariko mufite gahunda ivuga ngo biroroshye mukazi kose ariko ubwo biranoroshye kugira ngo ubundi yumuntu ari mu kazi kose ni ibintu biba byoroshye ubwo rero uri kumwe na Airtel ntako bisa Airtel mane nagushishikariza cyangwa se nakubwira ko ari gahunda ya mbere izo no mu Rwanda ishobora gutuma ushobora guhaha neza wirinze coronavirus kuko ntahura n'amafaranga waba ugiye ku isoko ku na ukaba wagira uburyo wizigama byana do muco mwizo kwizigama kuko nta kugira ngo urare burya mu nzu nta n'igiciri cy'icumi ufiteho reka Jeff mfashe ku buhanga bw'ibyuma dufata akaruko gato cyane tuze tugaruka turiba n'ibindi byiza bya Airtel nkubwira ko ari societe itumanaho nakubwira ko yazigiye kandi yaje ikenewe mu Rwanda navuga ko imaze gutengamara bambire uko tujye mu karuko ariko hari umuntu mwiyongo mufite na ajya kureba rogo yanyu cyangwa se yatere kuba dukurikiye barabona inyuma yacu ukuntu bimeze iriya ya ni y'umwuka cyane ducuruza umuyaga mucuruza umuyaga siko bimeze se siko biri natwe ngira ngo bijya kumira nk'ibi nta buryo bwo gucecekana Airtel Airtel rero ifite serivisi nyinshi zitandukanye hari yitwa tumaze kureba ya cashless uburyo bwo kugura cyangwa se guhaha ukoresheje uburyo bw'amafaranga ariko utafashe mu ntoki tubonye uburyo mukorana n'amabanki ndetse abacuruzi batandukanye bakaba nabo bakwakira ibicuruzwa bakabirangura cyangwa se bakabicuruza bakoresheje Airtel uburyo bwa Airtel Money ariko hari n'izindi serivisi mwatunyuramo ku zindi serivisi uko zikora kuri Airtel Money ntagara uburyo gusa bwo kwishyura abacuruzi nkuko twabivugaga muri iyi minsi wenda abantu bari kwibanda cyane ku guhaha cyangwa iki ariko hariho service nyinshi zitandukanye hariho service z'irembo hariho service zo kuba umuntu yagura cashpaw akoresheje Airtel Money hari ukuba umuntu yakwishyura fakture z'amazi akoresheje Airtel Money hari uburyo umuntu ashobora kuba yareba amafaranga ye afite kuri konti yiwe donc hariho service nyinshi cyane zitandukanye hari no kuba umuntu yagura amayinite bien sûr ntago dukoresha telefone gusa kuri Airtel Money Airtel ifite service zitandukanye ifite service yo guhamagara ifite service ya internet ikagira service ya Airtel Money so nukuvuga ngo n'umuntu ushaka kugura bando zo guhamagara cyangwa pake zo guhamagara cyangwa inite bisanzwe cyangwa kugurira undi muntu ashobora kubikora nabyo akoresheje Airtel Money kuri izo service muvuze zitandukanye hari twatinda no kuri ijyanye ariko na n'uburyo bw'amayinite guhamagara gukoresha internet mu biduhuriza uburyo hari uburyo twumvaga umuntu akoresha igice kimwe ariko ubushobora kubikoresha mu buryo bwose ya nukuvuga ngo ubu mu gihe twari twinjiye muri guma mu rugo ndakomeza gukoresha iryo jambo kuko n'ubu ni guma mu rugo n'ubu turi muri guma mu rugo nubwo ndi muri studio ariko abadukurikiye bari mu rugo kandi baba bakeneye amakuru ya ariko iyo bavuze n'ubundi baravuga bati ingendo zitari ngombwa byari ngombwa konza muri studio kugira ngo mbabwire hanyuma nanabamenyeshe ko akazi kose dukorera mu rugo kadusaba internet abenshi bakenera internet cyane bakenera guhamagara ubu rero hari uburyo twashyizeho bwaje muri iki gihe cyaguma mu rugo bwitwa byose pake yitwa byose dusanganywe tera story twari twamaze gushyira ku isoko imaze iminsi bica bigacikano hanze abantu bose barayikunda ihamagarira kuri make igira gute ariko noneho tukagira n'ibiciro bya internet nanone bisanzwe ari byiza biri hasi kandi bitanga uburyo buhagije bwo kuba umuntu yakoresha kuri internet bitewe n'uburyo akoresha yes ifite speed ihagije icyo nabwira abantu bunyine rero nuko dufite pake yitwa byose pake yitwa byose uyisangamo internet ugasangamo sms ugasangamo no guhamagara guhamagara ndetse na internet ni uburyo bworoshye umuntu akanda akanyenyeri 2 5 5 akanyenyeri 6 urwego
iyo winjiye maho ngaho wihitiramo ushobora guhitamo iyo umunsi ushobora guhitamo iyo cyumweru ushobora guhitamo iyo kwezi hari umuntu ushobora kudukurikiye telefone atari ifite hafi dusubiriremo akanyenyeri kabiri gatanu gatanu urwego sorry akanyenyeri gatandatu urwego hanyuma ukaba winjiye muri byose aho rero iyo winjiyemo uhita usangamo uburyo butandukanye urasangamo uburyo bwo kugura iyi minsi ibiri y'amafaranga 500 ugasangamo iyo kugura y'icyumweru ugasangamo iyo kwezi iyo tugeze rero ku kwezi iyo usanga hariho uburyo bubiri butandukanye urasanga hariho uburyo ushobora kugura ya 5 hari n'uburyo ushobora kugura y'ibihumbi 15 impamvu twashyizeho uburyo bubiri butandukanye abantu twese ntago dukoresha internet mu buryo buhagi mu buryo bungana nta nubwo tuba tunifite kimwe oyi ushobora kuba icyo kuba twifite ni kimwe ariko mu kazi dukora cyangwa se mu mibereho yacu hari umuntu ushobora kuba ajya kuri internet akandikirana n'abantu n'inshuti ze gusa kuri WhatsApp kuri Facebook kuri Instagram donc adakora uburyo bwinshi harundi we noneho ushobora kuba afata telefone cyangwa se computer bitewe naho afite SIM card iwe muri router cyangwa mu bundi buryo butandukanye ugasanga we ubuzima bwe bwinshi ibyo akora biri kuri internet ugasanga yaba kureba filme yaba gukora akazi yaba gusabana n'abavandimwe byose ugasanga biri kuri internet so nibwo buryo rero bwashyizweho ngira ngo biroroshye buri muntu wese nta muntu umwe ngira ngo wasanga hangata yishoboye niba ushobora kugura iy'ibihumbi 5 ugahabwa iminota igera ku bihumbi 3 yo guhamagara yo guhamagara gusa kandi iyi minota ntago uyihamagaza kuri Airtel ngo nurangize uvuge ngo uraza gukenera no guhamagara kundi murongo ngo bigusabe ahubwo iyi pack irimo byose ni byose urahamagara kuri Airtel uhamagare kuri kundi murongo uhamagare ubashe no gukoresha na internet so hano uraza gusanga kuri 5000 uraza gusanga iyi minota 225 ushobora guhamagaza kuwundi murongo hanyuma ugasanga ku 15 urahabwa iminota 3 yo guhamagara Airtel kuri Airtel iyo mvuze Airtel kuri Airtel ni ukuvuga ngo ni 0.3 0.2 hanyuma ugasangaho ni iminota 500 yo guhamagaza kuwundi murongo ukorera hano mu Rwanda utari Airtel ikindi nuko hejuru y'ibingi bikuri ya yindi 5000 hejuru ya minota twahawe hariho na gigabytes 2 kuri internet noneho wajya kuri ya yindi 15 ugasangaho gigabytes 15 nukuvuga ngo ku muntu uri kuri internet nta kintu na kimwe rwose yavuga ngo cyangwa se guhamagara cyangwa hakaba hariho nubundi buryo bwo kuguha SMS bisanzwe ushobora kwandikirana n'umuntu gusa tubwira abafata buguzi bacu ko muri no minsi muri kino gihe cyaguma mu rugo hatazagira umuntu uvuga ngo byibuze nananiwe guhamagara nanirwa no kohereza ubutumwa bugufi urugero ngewe ndi mu rugo ariko ndi kubona wenda hari bitagenda ahondi cyangwa se hari amakuru nkeneye kugeza gusangiza abandi bantu uretse n'inzego bitandukanye no mu muryango ushobora kwaza mwe mumeze mute ese aho muri mwe mwifashe mute donc mu buryo bwo gukomeza abantu bumva yuko bari kumwe ubu ngubu kohereza ubutumwa bugufi kuri Airtel n'ubuntu kugeza igihe guma mu rugo amasaha yose mu gitondo saa sita na nimugoroba kandi dore ndimo ndayikoresha nanjye nari ndakeka kandi urimo kumbaza ushatse wahita unyandikira message nanjye ngahita ngusubiza mwabyumvise rero reka umwanya munini tuhe abadukurikiye bakubaza ibibazo byinshi bitandukanye ngira ngo byose byo bakubaza basanzwe si ubwa mbere ndabakubonye barabizi ko nta gipfa kukunanira kugisubiza gipfa kuba kirebana na Airtel ntago naza ntiteguye ari hano rero ni Liliane muri marketing ni muri Airtel Rwanda niyo turimo tuganira nabo kuri byinshi bitandukanye turi ba service zabo nazo zitandukanye mwabyumvise ibyiza byose niho biherereye ahubwo ibi byiza mwe murabibona mute ikiganiro cyo nibyifashe bite ubu nibyifashe bite muri Airtel uno mwanya niho turimo tureba uko byifashe ubutumwa bwanyu bwinshi cyane ndimo ndabubona na telefone nje gutangira kuzakira
ufite ikibazo umubaza igitekerezo cyangwa se ikifuzo ngira ngo ari standby cyangwa se ritari kugusubiza rekanje ufata umwanya muto cyane nakire telefone nki cyane kugira ngo tugende tureba uko byifashe kuri telefone nkaba ntangiye kubakira kugira ngo twumve uko bimeze ariko na message ubuguza muri none nakire uti mwirwe neza atumeze uteserese mutubarize ngo kuki iyo tugiye kubikuza badukata ngira ngo mwagisubije urumva ngana kivuze ko mudashaka ko abantu iyo umuntu agiye kubikuza tugomba kumukata kuko urura bikuza amafaranga ngo yakoreshe ikirura bikuza amafaranga kugira ngo uje kuyahundi nawe nuyamuhana wayahundi nuko uvuga ngo aho ngaho ugomba gukatwa kugira ngo ubanze umenye uburyo ki wakoresha telefone yawe mu bintu byose kandi udakaswe tugira twakira nabandi kuri telefone hello bitie ibyiza mwirimo ndee tuvugana mwirirehe kabeza samuduha kwa kabera yego manda bakurikirana ikiganiro murimo kugezaho kuri televiziyo nagira ngo mbabaze internet narisanzwe nkoresha internet ya isanzwe y'igihumbi ya buri cyumweru ariko ejo umunsi w'ejo nibwo naguze internet isanzwe nyigura ejo nyikoresha ngira ngo nk'amasaha nk'abi irangije ivaho rwose ubundi na nubwo usigite ubwo rero ndibaza byagenze bite ikibazo kiri hehe urakoze cyane urakoze cyane raje ubusubize abaduhamagara mu gihe hirya televiziyo rizanye cyangwa se mugabanye volume ushaka kwiyumva kuko ntabwo baduhamagara urimo wiyumva reka nakire n'undi mwe hello bitie okay you guys agenda ndashimakire mu kanya umunsi musubize uyu ya ndamusubiza ariko ngira ngo na nimero ye wenda uyishyire hafuze kuyimpa naza kuza kureba hari uburyo dukoresha mo telefone mu buryo butandukanye kuri Airtel yuguze internet iyo tukubwiye ngo niyo umunsi yego niyo umunsi ariko ushobora no kuyirangiza mbere y'umunsi umunsi na masaha 24 ariko ushobora kuyikoresha ukayikoresha no mu isaha imwe biterwa n'icyo urimo kuyikoresha yes so no kuvuga ngo hari kuba telefone ye ashobora kuba yarayikoresheje wenda ikaba MBZ we zarashizeho hari no kuba itarashize hari ikindi kibazo cyabayemo niyo mpamvu uvuze ngo ndaza gufata nimero yenze kumurebera ariko iyo turebye akenshi dusanga nk'ubu ngubu akenshi abantu bari mu rugo turo turakoresha telefone cyane abo bantu rero ntago turo tubigenzura telefone urayikoresha ariko nabana barayikoresha ushobora gushiduka nk'umwana yikonekse cyangwa se afite ibindi arimo kudownloadinga utazi reka tugende twakire nabandi mwirwe neza turakumva mwirwe ninde tuvugana muherere he Thomas irere he Hello Thomas yari ya televiziyo yawe ntabwo watwumva na ntabwo watamitekereza urimo wiyumva igitekerezo cyawe nyarutse nyarukije computer mo kaje ya tere ukabara ko reze SMS byaranze ubwo biri gupfira he Okay. Kandi inazige kinene buri gihe ndahamagara bakambwa bagiye kubikora ntibabikora bikagenda gutyo kuva mu kwa gatuma kwa 11. Ntunagiye ku ishami rikwegereye rya Airtel. Ntunagiye ku ishami rikwegereye rya Airtel. Naye narabahamagara nyine bakambwa ngo bagiye kubikora nyine nibabikora. Okay. Urakoze cyane. Urabanza wita bindi? Reka twite ariko mwahita munamubwira ni ibintu byoroshye hari ibintu dukora muri telefone hari ukuntu tuba tuzi ngo ikintu cyose cyapfiriye ku muyoboro runaka ariko mu byukuri ugasanga na telefone zacu ari ikibazo ashobora kuno kwiborokera ubwe ntabwo atabizi hanyuma muri Airtel twe twareba tugasanga kohereza message kuri nimero ye nta kibazo gihari ariko nawe nimero ye ndaza kuyifata ngiye nembyikurikiranira ubwanjye ndaza kumuhamagara mubwira Okay, turakira abantu benshi ku butumwa nabwo nimwishikira ati mwirewe neza ni Fabrice Musanze mu Cyuvet Network zikunda kubura kuri internet mutubarize murakoze. Yari mu Cyuvet Musanze. Birumvikana niba harimo ikibazo cya internet turaza kubwira abashinzwe technique barebe ikibazo gihari. Wenda nko ku minara barebe
uburyo bakongera hanyuma abantu babashe gukoresha internet neza. Arundi bajije ijya kumira gutyo ati hello ti mutubariza impamvu internet yabo itari kwiruka nka kera. Kera ngo yarirukaga cyane ubu ariko ngo si cyane nka mbere. Okay. Ngira ngo mu minsi yashize twongereye imbaraga za z'iminara yacu. Ku buryo speed ya internet yari nyinshi ariko mu byukuri hari ikintu abantu bakwiye kumenya nuko ubu ngubu uburyo twakoreshaga internet nabwo ari bwo buryo turimo kuyikoresha ubirimo guhurirwaho n'abantu benshi nuko uvuga ngo njyewe niba naramaraga niba narajyaga mu nama nkamaramo isaha ndi kumwe n'abantu turebana amaso ku maso ubu noneho abantu bariho barakoresha ikitwa Zoom akamaraho isaha ubwo ni urugero ndiho ntanga so nuko uvuga ngo internet irimo gukoreshwa cyane. Ikintu turi bukore nuko ahantu hose batubwiye ko yacitse intege cyangwa se itakirimo kwihuta no bahita bihutira kuhagera kugira ngo bongere imbaraga zawo. Yati nawe ngira muramusubije ati nitwa Peter ndi ishyara ati mumbarize uti internet yananiye kandi yajya gikunda ubwo ngira ngo ni ibibazo byose. Nuko uvanga aho hose umuntu agenda hatanga bakagenda bareba ikibazo gihari. Ngiriwe neza? Ngiriwe. Ndi tuvugana mu rurire. Etatse. Okay. Hello. Okay, ngira ngo kumurongo ndabona tari kuboneka neza. Hello. Okay, mwanze musubize uyu nguyu turega tu kugira ngo kuri telefone twakire nabandi. Ngira ngo ni ikibazo nka cyakindi cya wa wundi wabashije ati nange sinkyohereza message ubu turaza kureba tumenye ese ni ikihe kibazo gihari. Kuko ushobora kubutayohereza ngiye nyohereza bikunda. So no kuza kugenda tureba ni ikihe kibazo gihari gituma umuntu adashobora kohereza message. Message sinyumva neza ati mwiriwe neza ati ndabakunda cyane kuki SMS kandi zubu zidahura n'izakera muri pack ntabwo nibaza uburyo message hari uburyo zahindutse. Okay, ni ukuvuga ngo ntabwo zihura n'izakera muri pack ngira ngo nganyishye cyangwa ngo mutanganyishye bimeze gute niba ari umubare. Okay, message sinzi nibisa mu byukuri nange ntago nzicyashatse kubaza gusa icyo namubwira nuko ibihe biratandukana. Dushobora kureba tugasanga abantu ntago bohereza message zisanzwe cyane kurusha uko bahamagara. Tugasanga ubu ngubu kera uziko twakoreshaga message cyane kurusha ubu ngubu. Ngewe nshobora nko kubangira nkubita nk'icyumweru cyose nta muntu ndohereza message isanzwe. So nuko uvuga ngo umuntu agenda areba uko iminsi igenda yegera imbere ugenda ureba icyo abakiriya bakeneye cyane kurusha ikindi. Shobora kuba naratangaga message nyinshi imbere kuko nabonaga arizo zikenewe. Ubu nkaba nsanga abantu bakeneye iminota myinshi yo guhamagara. So ugabanya message ukongera iminota. Okay. Wasanga abantu bakeneye internet cyane kurusha guhamagara ukagabanya iminota yo guhamagara ukongera internet. Ya. Okay, birumvikana. Reka dusome n'ubundi butumwa n'abandi kuri telefone nibeshe ko ndagenda mbakiriye ati ni Edmond ati nashatse kujya muri Airtel Money. Umwagenti yambwira ko kuva ntaragiyemo nkiyigura nzajya ku cyicaro irapfirahe ari imusha ya Rwamagana. Ufashe nimero yiwe nisohoka hano muri studio ndahita mushyiramo njye ubwanjye. Okay. Bitene allo. Allo. Niriwe neza? Niriwe. Yego, ninde tuvuganirire he? Ya ne koi bitene mu TV. Yego ahageze bitene. Eh, amafu. Ninde tu ego turakumva wagiye hirya televiziyo yawe ninde tuvugana nawe rerehe Ireje sindi rusize mu murenge nyakabuye mu dugudu wa Mukondo. Yego. Kintu njyango mbaze. Ni kukijyanye no kugura wenda ugiye kugwa simu card ya Tigo. Ari uburyo ba wifuza nimero ushaka. Ariko iyo amaze kuri call center bakubwira ko wayigwa ariko wajya kuri service center no bakurangira bakwereka bakubwira ngo ujye washika ntibayiguhe bakubwira ko bitagikona. Wowe wishakira nimero yawe nyine uravuga ni nimero wenda imitwe wahisemo ariko idafite undi muntu uyikoresha. Okay. Hari uburyo bagusubize. Urakoze cyane nanaka njya mu musubize.
Andajyana uwo mama wabaye kandi ngira ngo ansubize naguze simu kadi. Nimara kuyigura isohoka banyereka ko yahagaritswe by'agateganyo. Yahagaritswe? Hanyuma bambwira ko nzajya ku cyicaro kuri service ntinyegereye. Mbashyitse biranga bambwira ko ngo itakunda kureka ngiye kwiswapa naho mbasha kujyayo mbashyitse naho kwiswapa biranga. Nongo nyitwa tibiti sakundi. Ngoronda jya wenda mu nsobanu buryo ki wenda hari na isubizwa kugeza igaruke ku murongo ikora ari nzima nta kibazo ifite. Urakoze cyane. Imaze igihe kingana iki? Umaze igihe kingana iki? Iyo SIM card imaze igihe kingana iki? Twashize mu kwezi kwa kabiri. Kwa kabiri. Ni mu kwezi kwa kabiri naga mu kwezi kwa gatatu. Okay. Ndatoba gusubize. Bravo. Urakoze cyane. Hari cyo kuba yarashakaga nimero nk'ubu ngubu naza kugura nimero nkavuga nti mfite 0731 55 noneho ndashaka yuko mumpa wenda 0731 56 n'urugero iyo system hari giye igeze guhagarikwa impamvu yahagaritswe ni iyihe ngewe nabaganzi nimero yawe ukoresha isanzwe usiko abantu benshi bashatse guhuza nimero zabo n'izindi mirongo noneho ngewe nabanzi nimero wowe ukoresha kuko byari byoroshye iyo umuntu yashakaga kumenya nka nimero yawe ya Tigo cyangwa ya Airtel yafataga nimero y'undi murongo agahinduramo Tigo cyangwa agahinduramo Airtel so ibyo gihe byigeze guhagarikwa uziko nabantu bagendaga kenshi bakanibaruza no ku SIM card atari ayabo byigeze guhagarikwa kugira ngo habanze habemo uburyo bwo gucungira abantu umutekano kuko wasangaga umuntu abaruje nimero yawe ariko akayibaruza afite ikindi ashaka gukora so ubwo buryo bwigeze guhagarikwa ariko ubu burakora nuko uvuga ngo umuntu yashatse kugura nimero ashaka bakareba bagasanga muri systeme nta wundi muntu uyifite iyo nimero barayiguha ariko iyo basanze hari undi muntu uyifite ntabwo bashobora kuyiguhereza ya hari ikindi abajije cya SIM card ye ngo yagiye guswapisha biranga hari ibintu byinshi biba hari ukuba yaragiye guswapisha nimero wenda yabaruje kera iyo nimero ikaba yari ifite ikibazo runaka ntabwo ashobora kuyiguswapira ikindi niba yaragiye guswapisha nimero itari mubarujeho kuri ndangamuntu ye nabwo ntabwo bayiguswapira bigusaba yuko nyirayo abasha kuza wubwe akakwihera uburenganzira kugira ngo ibarurwe kuri wowe ya ariko nabwo nukuza kureba impamvu iyo nimero yitabashije kuba bayiswapa okay yati gushyira amayinite kuri iyi nimero noherejeho SMS ntibikunda kandi nyimaranye amezi atatu ubwo ni nimero yarimo avuga ngo yashyizeho amayinite ntibikunda kandi nyimaranye amezi atatu kugura amayinite gute ni ukuvuga ngo iya nohereje message ngo gushyira amayinite kuri iyi nimero noherejeho SMS ubwo ni yakoresha twereza ubutumwa ntibikunda kandi nyimaranye amezi atatu ubwo ngo yagiye gushyira amayinite ngo ntibikunda aho ndaza kumurebera nawe ikibazo yaba afitemo ariko sinumva uburyo yaba atabasha kuyiguriraho amayinite kubera n'abantu benshi ariko ubumuraza no gufasha gutanga nimero rusange abantu bashobora kuboneraho amakuru ahagije uyatumiriwe neza kubera iki SMS zimwe zemererwa gukoresha mu itajama pake cyane cyane urubyiruko abandi bikanga ati abari cyane cyane ngo bari musabukuru ese muremera kumaranga muntu kugira ngo uhabwe iyi serivisi cyangwa ibyo murabikora mbo impamvu usetse ni uko hari ukuntu abantu urubyiruko ngo ni urumva urubyiruko no muzabukuru ni jama pak urumva impamvu bisekeje ni ukubera izina ubwaryo hari ukuntu twita product kugira ngo n'abantu nibanayumva bumve ko hari icyiciro runaka igenewe bumve ko hari icyiciro runaka igenewe ni ukuvuga ngo niba niba ari urubyiruko nyine hanyuma nanjye nkajya kuyifata nago baza nago bazayinyemerera ariko ni ikisekeje nuko ashyizemo ngo abasheshe akanguhe ubwo turaza kuza kuzareba n'imyaka y'abasheshe akanguhe nabo tubashakira iyabo mu gitondo n'irindi zina bijyane bakeye ati mudufashe ni gasanze mutwongerere internet ati nadishishikarije abantu bose kugura Airtel barabikora ariko internet yanyu ntikirenza saa moya za mu gitondo rwose ni mudufashe nidushaka kongera okay
Okay, urakoze cyane message tukayibonye. Igasanzwe urajya ngo mubongerere internet we uyu muntu yabaye umwambasaderi wanyu mutamutumye ariko umwambasaderi mwiza ngo nabamere gutyo. Yabashishikarije gukoresha Airtel ari gasanzwe muri ndubango barayikoresha ariko ngo internet ntiri kurenza saa moya ya mu gitondo. Nibyo byamenye navugaga nk'ubu ngo babatugiriye neza. Nukuvuga ngo ahantu hose hagenda hagira imbaraga nkeya muri internet baratubwira hanyuma nako tukabigeza kuba bishinzwe bagahita bareba uburyo bayongerera imbaraga. Okay, rundi tutanze nimero y'ubwaraza gutanga yo mwifashisha ati umumamaze kudufasha tumubare wibanga nahamagaye abakozi babo ngo bamfashe ariko ntibyakunze yamfasha nimero yanjye niyo ke twayibonye yati mwiriwe neza ati giye mfite ikibazo cyo kuba yateye mane ngo barayifunze mufashe ubwo naraza kwiyambaza iyo nimero muza gutanga yati mwiriwe neza Celestine na Liliane ndashakaga kubaza Liliane ese umuntu ashaka gucuruza Airtel Money n'amayinite abikora ese ubikora ahembwa ngahe ngo abikora gute bisaba iki ashaka go icyo bisaba neka mvuga icyo bisaba niki mugomba ariko icyo ahembwa naba ngiye kuvuga umushahara wa benshi kandi nabyemerewe bon impamvu ntavuga ngo icyo uhembwa umuntu ahembwa bitewe n'uburyo akora. Iyo ukora cyane winjiza menshi. Iyo udakora cyane winjiza make. Niyo mpamvu ntavuga ngo hari igiciro fatizo cyangwa se hari umushahara fatizo ku muntu ucuruza Airtel Money. Hanyuma rero icyo umuntu asabwa hari ukuba umuntu yarasanzwe ari umucuruzi wenda n'urugero afite tin number yiwe. Cyangwa hari no kuba umuntu yifuza gutangira gucuruza. Twebwe icyo tumusaba ni ukuba afite tin number kuko ntago twemera gukorana n'umuntu udakorana n'igihugu. Tatanga umusoro utagira gute ku nyungu so ni kuvuga ngo umuntu bimusaba kuba afite tin number yiwe tukamubarura tukamuha nimero hanyuma gatangira gacuruza hanyuma umushahara urumva nyine ni uzawigenera nakora cyane azabona menshi kamubariza ikibazo cy'amatsiko inda yari kubaza cyatabashije yatangiza ngahe ngo se agira 1500 gatangira yatangiza ijana sha icyo nzi cyo nuko nkurikije ibyo abana bagenda bavuga benshi hari nabatangiye gukora ngira ngo batanze nk'ibihumbi 50 gusa donc batangije ibihumbi 50 ugasanga ararangura make akaba afite nandi ku ruhande ari buhereza baje kubikuza uko iminsi igenda yicuma agenda yunguka so nokuvuga ngo umuntu uko atugannye niko tumwakira. Yakoze cyane dusigaranye muri 5 gusa ubutumwa ndabona sifite 80 n'ubusaga uraza kubunyoherereza tu ko bimeze ngiye kugerageza nsome nka 20 gusa minota 2 mitujyana ba telefone ndaza kwitaba nka 2 yati muraho ni Jonathan Gicumbi ati kibazo dushaka kubaza no kubera iki abantu bamwe bemererwa guhabwa isanzure y'amafaranga 50 abandi ntibayihabwe biterwa n'iki ngo ramwe gusubiza amabasoza vuba ngo biterwa n'iki harabahabwa isanzure 50 ni ukuvuga ngo tureba kuri telefone ese wowe usanzwe ugura amayinite yangahe ntago ibyo bazakugenera ari byo bazangenera buri muntu wese abafite urwego arimo yatimwiriwe neza ni Steven ndi Rusizi Nyakabuye none se ziri SMS bashyizeho zingana gute sinzi ni izina bakoresha ku munsi bakoresha izo bashatse cyangwa ngo mu kohereza umuntu nta mubare twashyizeho wifatizo yabageze abantu yatimwiriwe neza afite ikibazo ku muntu ari kugura Jama Pack noneho Jama bona ufite mana Jama bonus y'ijoro bakaba batari kuyitanga gigabyte imwe mwatubwira ikibazo gihari mukagikemura. Okay, bwo message ndaza kuyibaha muraza kuyireba. Yatumwiriwe neza nitwa Peter ese yadusobanurira icyo bita ndabwirante ngo 2G, 3G na 4G naho bitandukaniye bikora bite ndakwinginze unsubize. Okay, biratandukanye. Iyo ugiye kugura pack barakwereka ngo 3G cyangwa 4G. Nukuvuga ngo ukuntu bitandukanye. 3G ifite imbaraga iruta ya 2G nkuko yarabibajije. Ariko twebwe nka Airtel ntago ducuruza 2G, tugira nta nubwo dufite 3G gusa, dufite 3.7. Hanyuma hagakurikiraho 4G. So biratandukanye rero ikibitandukanya ni speed yabyo. Ni giciro bien sûr. Urumva n'ukenera ikihuta cyane ufite igiciro uri butanga kurusha. Yitimiriwe neza nitwa Munyaneza Vedaste ndi mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukira ndashaka kwinjira muri Airtel Money nibagiwe umubare wibanga mwampa undi ubwo
biroroshye ubu ngubu abantu basigaye bishyira bonyine bashobora kwisubiza muri Airtel Money. Nukuvuga ngo umuntu udafite amafaranga arenze ibihumbi bibiri kuri konti yiwe ashobora kongera kubona uburyo bwo kongera gukoresha Airtel Money kandi bimworoheye. Ndaza kumufasha kugira ngo muyobore uburyo yabikoramo. Okay, reka twakira abantu babiri. Message zo ni nyinshi bisatira umusozo n'abantu benshi. Hello BTN. Hello. Ironeza. Ironeza. Ndi tuvugana mu irerehe. Nta Patrick n'abari mu Nyamirambo. Ashimwe. Yo tuti kibazo. Icyo kiza simese nyine ngo bavuzagarika rimwe na rimwe kandi igihe cyose ari gikoresha ikikubere hafi. Ngo? Ukoresha ikikubere hafi gute? Akaba igihe ukeneye kohereza SMS cyangwa se ukaba ukeneye guhamagara ariyo ukeneye kohereza SMS bakeneye bwa buryo bo bareba ibyo bongera kuvuga ngo hari benshi bahamagaye ubwo byo byasobanuye. Eh okay, ariko urumva ntibagendera ku muntu umwe mu gihe niba ari wowe ugize akabazo ka SMS ahubwo bagana ishami rikwegereye cyangwa nimero baza kuguha ukaba wakosoza kugira ngo urumva bakugenderaho mu gihugu niba abandi barimo gukoresha internete cyane byaguha. Ikindi 4G yabigura gute? Okay, reka gusubiza icyo musubizanye n'uyu cyo giye kubaza. Hello BTN. Hello. Ironeza. Ironeza. Sasa tumusozo ninde tuvugana mu herere he? Ngawe anasenye mba Tofir. Tofir herere he? Irashize. Ero. Watu kwa mimi se kwa ari rusizi njye ya televiziyo ya cyangwa nyifuri. Abitibagiwe. Yego. No, jewe kibazo mfite. Ncuruza Airtel Money na Tigo Cash. Nani chatse na namba. Kuko inda njya guhembwa. Kaja kubona nkabona ngo Airtel kigiguku kubona Airtel kigihumbi 3,366. Ariko simbona ahantu agiye. Ubwo nashakaga mumbariza ayo mafaranga nkurwa kuri konti yakora kuri konti utabizi eh nyakurwa na Airtel Tigo kuri konti ya kuri komisiyo ndi buhembwe eh bayakora kuri komisiyo ndi buhembwe eh waganisha biri kwegereye ndekanye musubize nacyo ngonja mbagana bakambira ngo ubwo ntago bazi ikintu bari meze muri system ngo barabona nta kibazo kirimo ngo nanyize mu nsobanure urikiramira kuri televiziyo gusobanurire dusoza urakoze cyane. Okay, n'abanyarusizi ndabasuhuje. Ibeshi baba dukurikira mu cyatandukanye by'igihugu mwese muraba gaciro, murabye gaciro gakomeye cyane nuko mubana na Airtel hanyuma umusubize. Ngira ngo uhari wabajije ibiciro bya 4G. Ngira ngo uriya wabajije uburyo bwo guhabwa SMS no guhamagara cyane byo wa munsubirije. Hanyuma ibiciro bya 4G biratandukanye biterwa n'uburyo uri buyikoreshemo. Ariko biroroshye n'ugukanda kanyenyeri 255 urwego hanyuma gahitamo kuri kabiri. Iyo ageze kuri kabiri agiye kugura internet baramubaza bati 3G cyangwa 4G. So iyo ahisemo kuri 4G ahita abonaho n'ibiciro bitandukanye. Hanyuma umuntu ubajije ngo ajya kubona akabona amafaranga avuyeho, hari ikintu abantu agent barabizi neza yuko hari byo batemerewe gukora. Iyo wakoze rero icyo utemerewe gukora hari icyo ukatwa. Ubwo niyo mpamvu abona ayo mafaranga ye yagiye. Ya ndumva ibyo ngibyo. Okay, minota turangiranye tunarengeje umunota umwe ariko mufata umunota umwe dusozamo naho tumwe kuba kiriya n'abakunzi banyu muri rusange. Icyo nababwira nkanje ndetse no mu izina rya Airtel nuko nababwira ngo tugume mu rugo, tugume ku murongo wa Airtel, services zose muri bukenere muraza kuzisangaho, yaba gukoresha Airtel Money, yaba gukoresha internet, yaba guhamagara. Ikindi twababwira nuko aho muherereye hose ikintu mwabona kumpinduka ku murongo wacu mwaduhamagara ku ijana ni call center yacu cyangwa se mukagana ishami rya Airtel ryaryo ryose ryaba rikwegereye. Turakora kuva mu gitondo saa 2 kugeza saa 9 z'amanywa. Bivuze ngo uwabasha kutugeraho wese twamufasha, ariko n'utabasha kutugeraho yatwe yaduhamagara ku ijana. Ikindi nuko ushobora guhamagara wenda ku ijana ugasanga hari abantu benshi cyane baro bahamagaraho,
reka mbabwire ngo uzaba afite nimero yanjye akampamagara nzamwitaba ntabwo nayitanga hano of course bakoresheje ijana ariko icyo nari mvugiye ngo nimero yanjye no kuvuga ngo ushobora kuba ufite nimero yanjye ushobora kuba ufite nimero y'undi mukozi wari wese ukora muri Airtel wamuhamagara ntago nshobora kuba nkora muri marketing ariko ntago bimbuza kuvugisha uwo muri network iyo umpamagaye ufite ikibazo cya network iyo umpamagaye ufite ikibazo cya Airtel Money ntago bimbuza kuhamagara uwo mwishami rya Airtel Money nkamugezaho ikibazo cyawe donc turakorana twese so uwo wabuzi wese nimero wawe ufite y'umuntu wese ukora muri Airtel wamuhamagara cyangwa ukahamagara ku ijana kuri call center yacu mu rongo uhamagaraho wa Airtel cyangwa ukatugana aho bikoroheye ubundi tubabwire ngo turabakunda nta kindi cyose rero na Airtel mu kazi kose okay urakoze cyane ni Liliana turitse muri Airtel akaba ashinzwe cyangwa se umwe mu bashinzwe marketing muri iki kigo cy'itumanaho turabashimiye mwakoze cyane mwakoze namwe kutwagira namwe mwese mwari mudukurikiye muri mu ngo zanyu gahunda niguma mu rugo nizere ko musobanukiye n'ibyinshi bitandukanye hanyuma ubutumwa bwanyu ni bwinshi cyane ndaza kubumushyikiriza ubwo bamwe muraza kugera mu bisubizo kandi mwifashishije iyo mirongo yabahaye mushobora gukoresha uwo murongo w'ijana mugume mu rugo mwubahiriza amabwiriza yose duhabwa n'inzego z'igihugu zo kwirinda icyorezo cya coronavirus twe metro murabona tuba twayishyizemo suko umuntu washyizemo nyinshi iyi niyo nziza yirenze mwe okay, yeah. Ubwo abadukurikiye abajya mu masoko abajya n'ahandi hemewe kwa muganga n'ahandi no gushaka izi serivisi nk'izi za Airtel namwe mushyiremo nyine iyo ntera ihagije ya metro mukaraba intoki kenshi gashoboka mugira isuku ahasigaye duhangana n'iki cyorezo cya coronavirus Airtel yarabikemuye uburyo bwo kujya ku mabanki bwo akoresha telefone zanyu n'izindi serivisi zitandukanye reka nshimire cyane Jeff Niyonzima nimwe n'imirasano ni wari umfashije ku buhanga bw'ibyuma tumwita muzungu yakoze cyane nge ndi Celeste ntabirusha amaboko mbifurije kugira ibihe byiza iki kiganiro n'icyo ku cyumweru uta igitaha n'ubushyizagarukamo mwakoze mugire ibihe byiza.